Ba bantu tutagira epfo na ruguru, ntitugira amasambu, ariko mu buyobozi ntibemera ko turi abashonji. Umurenge wa Base watugize abakire. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, twari twifitiye amasambu ku muhanda. Iyo NTB irazira, irakweshura, irajyana, ntibigeze batwishyura. Twari twifitiye icyuzi cyacu cyabaga muri kaburimbo, iyo ni shiku. Twari dufitemo n'amafi ye, turoba, tubayeho neza. Ubwo uwo mushinga wa shiku uraza mu cyuzi cyacu, uragitsiba, n'amafi birigendera. Turageragera, banga ni ukuri kw'Imana kudusinyira ngo dufate amafaranga nk'uko abandi bari kuyafata. Iryo ni ishyirahamwe nkubwira, koperative turengera ibidukikije, niko batwita. Ni ukuri, turagenda ku murenge, turagenda ku karere, ku bw'amahirwe bati: "Ngaho hari umuntu urava i Kigali, aze arebe icyo cyuzi, abasinyishe." Araza da, yaraje, yaje mu kwa gatanu tariki 20, aza kudusinyisha. Arasinyishije, turamubwira duti: "Se kureba imyaka yose imaze, bene wanyu mwarabasinyishije, barahembwe, twaba twabashigajwe inyuma n'amateka b'icyuzi, ni twebwe dusigaye. None ubwo uri kumva bizamara nk'igihe kingana iki?" Ngo wenda ngo nimutegereze amezi 3. Si mu kwa gatanu? Ngaho amezi 3 yarashize, nta n'inkuru wakumva ngo wenda agageza aha, ese garabuze, ese garabonetse? Ubu turi mu gahwirahwiro, twabuze n'uwatuvugira, twabuze n'uwavuga ati: "Yemwe, wenda byararangiye, nta n'ibyo muteze kuzabona, mwakoreye ubusa."